Ngewe nari ngiye kuri kenkayori kugura amakaro. Ngura banyishuza ngura by'agaciro ka miliyoni 1,300,000. Ngiye kubaransanga bamaye ibifite agaciro ka 1,900,000. Uyu numwe mu baturage batuye mu murenge wa Kimirongo mu karere ka Gasabo urimo gutabaza inzego zitandukanye ngabe yabasha kurenganurwa ngo nyuma yo gukorerwa ubujura ndenga kamere n'umucuruzi uhagarariye kenkayori ya Millennium iherereye muri uyu murenge wa Kimirongo aho yagiye kugurayo amakaro akishyuzwa amafaranga miliyoni 1,300,000 yageraho arimo kubaka agasanga yamuhaye amakaro y'ibihumbi 900 ibihumbi 400 nyiri kenkayori nda Himana Vedaste ngakayagabana nushinzwe kumwubakishiriza mundi miza mahanga uzwi nka engineer avuga ko yaje gushengurwa nuko yaje no kusaba inyemeza bwishyu ngo bakamubwira ko bayihaye umu engineer bari kumwe ngariko nayo yayibaza agasanga itatanzwe ngewe nari ngiye kuri kenkayori kugura amakaro ngura banyishuza ngura by'agaciro ka miliyoni 1,300,000 Ngiye kubaransanga bamaye ibifite agaciro ka 1,900,000. Mbabajije aho nabiguze kuri iyo kenkayori barambwira ngo barabyemera bakoze amakosa ko bari buyansubize. Ariko ko babigiranye na engineer ko engineer nawe ariwe bayahaye. Ariko njewe kuko nishyuye kenkayori na telefone yabo nago najya kwishyuza engineer nishyuza kenkayori. None n'ubu ngubu ntago baransubiza amafaranga yanjye. Kubijyanye na fakture ntago biri bagusabye tini namba baba bari gupakira ibintu bari gupakira twamaze kubara amafaranga maze no kwishyura nategereje ko banyaka bari kuyareba muri stock ko bari biri buhuri nategereje ko bansaba tini namba kuko ndayifite njya mu wundi muryango kubaza ibintu by'ama toilet inje nibwo nababwiye se ko mutansabye tini namba mu nkore fakture ngo twayikoze nkayikoze kuri indese ngo ko engineer ngo engineer yakoze iyo ngo yatangiye Okay nanga kuburana bari na kibazo ndagenda. Bigeza aho ngaho kuri site turimo turapakurura ngire ngene name iyo fakture arambwa ngo ntayo bamuhaye. Urumva rero ko na makosa. Ibi nibyo byatumye twerekereza ahaherereye ikenkayori ahazwi nko kwa Rwahama mu murenge wa Kimironko Ndahimana Vedaste uhagarariye ikenkayori tumubajije iby'iki kibazo cyo kuba yaribye umukiriya nkana ibihumbi 400 by'amafaranga y'u Rwanda kamuhi bituzuye ikindi ntatanga inyemeza bwishyu. Mu gihe inzego zitandukanye zidahwema gusaba abacuruzi gutanga inyemeza bwishyu mu magambo yuje ubwirasi adusubiza agira ati amafaranga yishyuwe n'uwo mudamu ariko umweje ingeri twebwe ni utuzi kuki mutamuhaye fakture dore ikibazo gihari wari butange fagitire y'umuntu wishyuye ibintu kandi bitanye n'amafaranga umukiriya yishyuye Mu gushaka kumenya amakuru y'amashira kinyoma n'imaye amafaranga kuko yaratwawe n'uyu mwenjenyeri musabye imana Edwari akimara kumva imiterere y'iki kibazo ku murongo wa telefone umva igisubizo yatanze papi waretse kubishyira muri ibi byo nyibyo ufite kenkayori ibyo byose kabizi uko twavuganye nawe ko abizi ubwo ikindi niki mwavuganye biki bamwe mu bafite amakenkayori muri aka gace kahazwi nko kwa Rwahama bavuga ko amwe mu maduka akora buno bujura kandi bizengereje abacuruzi ndetse no kubicira izina nubwo badusabye ko amazina yabo ndetse n'amajwi bitashyirwa ahagaragara ibi nibyo byatumye ku murongo wa telefone tuvugana na komiseri wungirije ushinzwe abasora mu kigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro uwitonze Jean Paulin mu ijwi rye iki kibazo agiha umurongo agira ati n'umuzindi ngamba dufite nuko harimo no kumenyesha abaguzi uburenganzira bahabwa n'amategeko cyane cyane yuko niba uguze ikintu ntuhabwe fakture yabisa naho icyo kintu utakishyuye kuko fakture ni inyemeza bwishyu cyangwa se inyemeza buguzi rero ntago ushobora gutandukanya ikintu waguze na magendu wakuye ahantu mu gihe cyose udafite fakture kandi ya IBM fakture yemewe ni ya IBM abaguzi rero batayihawe bafite uburenganzira bwo kwibeta gato ku ruhande bakatumenyesha uko byagenze aho ibyo bicuruzwa byaguriwe hanyuma tukaba twabafasha kubona inyemezabuguzi ariko bikanadutuma nanone tunahita dukurikirana uwo mucuruzi kugira ngo byumvikane neza abaguzi benshi baduha amakuru kandi tugahita tubarenganura kuko ni uburenganzira bwabo ariko bikanaduhereza ishusho y'imigirire umuntu ashobora kuba afite inyereza umusoro bigatuma rero tunareba ko nta wundi musoro yaba yaranyereje mbere ubwo rero ubu ngubu nawe ngira ngo
twa mukangurira kutumenyesha dufite nimero yo guhamagaraho itishyurwa 3004 ashobora guhamagaraho akaduha makuru cyangwa se akaba yaduha ubutumwa kuri social media cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga tugakurikirana kugira ngo tubashe kumurenganura abone fakture ye abone icyemezo cy'uko yishyuye ibyo bicuruzwa ntagire n'umufata mubwire ngo ibyo bicuruzwa ni magendo cyangwa se ntago ari ibyawe kandi mu by'ukuri byishyuye amafaranga ye aho se none mirongo batugeraho kimwe n'uko ushobora no kuduhamagara ku murongo wacu ushinzwe magendo 3005 hanyuma twashobora gukurikirana wenda ibikorwa bya magendo bya biri gukorwa mu cyangwa se na za forode ubwo yitabiraga umunsi ngaruka mwaka w'abasoreshwa minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente ku bijyanye n'abacuruzi banyereza imisoro hari icyo yari yabitangajeho ndagira ngo ikintu tucyumve neza ko gukoresha IBM bibazwa umucuruzi umuguzi ugurisha n'ugura twese tubigira inshingano zacu ibintu byo kubaza umuguzi ngo ushaka ngo IBM ubaze waje kugura iyo mvugo iveho IBM witange utabajije n'ugura ayake nawe atagombye kugira icyo kubaza byumvikane ko muri transaction zikozwe y'ubucuruzi IBM ibe automatic izemo nta ugombye kubaza ari ugura n'ugurisha IBM inshingano zacu icyifuzo cy'uyu mukiriya wari waje kugurira amakaro muri Kenkeri ya Ndahimana Vedaste akanamwishyura akoresheje uburyo bwa telefone asaba ko yakagombye gutabarwa mu maguru mashya ndetse na Ndahimana akaba yakurikiranwaho ku bijyanye no kunyereza imisoro nkana BTN TV mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ubwo nyine bari gushaka guhimukira abaturage cyane nimba mubona ko nimba mubona ko ibiti nibyo bikurukusha abantu nibakomeze babihagarika ariko rero ni uguhimukira abaturage kubihagarika ni abaturage batuye hafi y'ishyamba rizwi nko ku gisunyu ryiganjemo ibiti by'inganzamarumbo bavuga ko byinshi bishaje byatangiye kubera umutima ku buryo umuyaga ubaye mwinshi ibishami bigwa bikangiza inzu ndetse n'insinga z'amashanyarazi bitaretse no kubagwaho bo n'abana babo ibyo byatugeraho nuko igiti cyatera impanuka kikagwa ku nzu cyangwa kikagwa ku mwana nyine byatera impanuka nyero n'impungege gutyo hari n'igihe umuyaga uze mwishi cyane bikagenda bigwa ku nzu bya gutyo nyine nibyo byaduhitana kandi uri kubona ukuntu bimeze biba biri ku nzu no mu murima turi mu mirima hari igihe tuba turi mu mirima tukabona umuyaga mwishi uraje igiti kikahonyoka kikadukubita turi mu mirimo ubwo rero tubona ari ibibazo byinshi umwana ajya hanze hari igihe umwana ajya hanze umuyaga wanyuze ukabona umwana kimukubise ku mutwe cyangwa ku kuguru ukabona ni ikibazo nyine nta makuru dufite da nta makuru yabyo dufite byo guhagarika ariko byari biri gutema byari biri gutema mu hagati byagiye bimunga mu hagati ku buryo umuyaga waza kigahita ko kikubita ku nzu ariko nawe ubibona ntabwo babwiye se impamvu babihagarika dushaka nyine tubimenye dushaka kugira ngo ibiti babikureho bafashe kino babikuraho twakwishima kubera ko umuyaga ugiyemo tugira ubwoba amazu yose imiyaga ishobora kujyamo amazu agashenyuka iyo dutambutse nyine kwa kuntu abana batambutse tugira ubwonko ari igihe umuyaga wajyamo ukagwa ku bana bimwe byaraboze mu mutima nyine kubera ko umuyaga ushobora kujyamo kubera ukubora ikwaga ku mazu tukagira ubwoba biruka nyine kubera ko yabonye umuyaga akagira mu mama ngiye kunyara mu nzu kubera umuyaga mwinshi urimo hari igihe iki giti cyangwa ibiti bifite imbogamizi ku mazu iyo umuyaga uje rero ibiti bigwa ku mazu cyangwa bikagwa ku muriro tukamara iminsi tubuze umuriro ariko ibi biti bikimara kugira aho ngaho bikimara gukura ubwo ari umwana ari umuntu mukuru ishami riguye rigwa ku nzu ikibazo cyose kikavuka umwana akavunika abandi bagapfa ubwo nyine bari gushaka guhimukira abaturage cyane nimba mubona ko nimba mubona ko ibiti nibyo bikurukusha abantu nibakomeze babihagarika ariko rero ni uguhimukira abaturage kubihagarika icyifuzo ni uko ibiti byakurwaho dore ko byari bitangiye gukurwaho batungurwa no kubona abakozi ba minisiteri y'ibidukikije
baje kubihagarika batabwiye impamvu nyamara ubuzima bwabo buri mu kaga cyifuze cyacu dufite nuko twashaka ko bivaho kubera ko ubihagaritsa tubabarira tugirira impwe nyabone babiteme rwose ibya hano ku muhanda bivemo ubwo rero batugirira impwe ibiti bikava mu muhanda wende kwazaje gutambuka dufite umutekano dufite impungenge ngo ibiti bigiye kugudusinda bigiye kuga kubana kumva nta kibazo ahubwo imbogamizi dufite mutubabare mutubwire impamvu bahagaritse gutema ibiti noneho rero kuba biri hariya ntabwo ari byiza akugira ngo utuje tubura abantu kubera ibyo biti ikiza nuko byavaho noneho hakasigara ibindi noneho biriya bikavaho kabisa yangisha abaturage cyane abaturage ba Nkombo ni ukuri bihangisha abaturage ikiyaga kiraza kimano iki gisanga umwana aho ngaho cyari gikigiye kumwica neza neza kabisa BTN TV yagerageje kuvugisha iryo tsinda ryarije guhagarika ibiti umwe mu bakozi utarashatse kumwirondora ujya mu itangazamakuru avuga ko impamvu ari uko ibiti bitari byasabiye uburenganzira ko ariyo mpamvu baje kubihagarika nyamara mu ibaruwa BTN TV ifitiye kopi umurenge wa Nkombo bandikiye akarere ka Rusizi ubasaba ko ibiti byakurwaho biremezwa bategeka ko bizatsindwa ubundi bakabazamo ibibazo kubakira abatishoboye ibindi bakabitwikamo amakara BTN TV yagerageje kubaza umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibrigani Seti impamvu ministeri ishinja akarere ka Rusizi kuba kataregeje iki kibazo cy'ibi biti nyamara abaturage bari mu kaga imuhamagara ku muntu wa telefoni ntiyayisubiza imwandikira ubutumwa bugufi asubiza ko ari mu nama y'umutekano yongeye kumuhamagara ntiyafata telefone tukaba tuzagaruka kuri inkuru y'aba baturage baheza mu gihirahiro kubera ibi biti bikanga